Adamu uramukunda Diana? Don't you? Sibyo? Yes. Yego, umuhungu wawe ndamukunda. So damn lucky to have you. Umuhungu wanjye ni umunyamahirwe kuba agufite. We're lucky to have each other. Oya, twese turi abanyamahirwe kuba umwe afite undi. I wish you were the one, Diana. Nakifuje ko ari weho umuhungu wanjye yakagombye kuba azakunda, Diana. You deserve to be happy. Kuko ukwiriye kubaho wishimye. Ngwiki? It's Adam's destiny to be with Cassie Blake. Umva, igeno ry'umuhungu wanjye Adamu ni ukuzabana na Cassie Blake, ntabwo ari weho, nubwo ubona mukundana. Our families are written in. Imiryango yacu, umuryango wa Cassie n'umuryango wanjye, byanditswe mu nyenyeri ko igomba kuzabana, ntabwo ari wowe uzabana n'umuhungu wawe. Cassie, Adamu na Cassie. me and Amelia. Nanjye nk'uko nagombaga kubana na mama wa Cassie, niko bigomba kugenda. Uyu yarababaye. Mbega ni nk'uko wajya kwa sobukwe, sobukwe akakubwira ati: "Sha, ntabwo ari wowe uzabana n'umuhungu wanjye, wa mukobwa we. Uko wakwigira kose hari undi muntu ari we Cassie bagomba kuzabana, byanditswe no mu nyenyeri." Turashize, yarababaye. Kangende. Then you let him go. Ubaye ubashije kwikuramo umuhungu wanjye vuba hakiri kare, Sooner you can be free. nibwo wabasha kwibohora hakiri kare. Uko utinda ukomeza ukundana n'umuhungu wanjye, niko ukomeza kwishyira mu bibazo. Byaba byiza mutandukanye hakiri kare ukamwikuramo, kuko ntabwo ari weho geno rye. Nyizera. Bad things happen when you mess with fate. Nyizera, kuko ibintu bibi biraba iyo hagize ugerageza guhindura igeno ry'iby'Imana yagennye, cyangwa se ry'ibigomba kuba bitagomba guhinduka. N'amagambo avuze, iyo mugerageje guhindura ibintu, tuvuge urugero, mu nyenyeri yanditse ko Adamu agomba kuzabana na Cassie, wowe uri kugerageza kubihindura ngo ubane na Adamu, Cassie mumukure mu nzira. Ati icyo gihe haba ibintu bibi iyo mugerageje guhindura igeno. He! Nyagasani, mukazana yarumiwe. Seba ukumva amagambo amubwiye. He! Yarumiwe. Ni Diana. Ati Adamu ntaho.